aha hantu haragurishwa miliyoni 17 z'amanyarwanda. Miliyoni 10. Bakunzi bacu aho muherereye hose mukomeze mugubwe neza, murasuhuzwa na Gisenyi komisiyoneri cyangwa se umwe mu bakomisiyoneri bakorera muri iyi kampani witwa Gad. Uyu munsi turi mu kagari ka Buhaza, ni nyuma neza ya UTB. Abazi iyi kaminuza y'ubukerarugendo ikorera mu karere ka Rubavu yitwa UTB, turi hamwe nayo muri metero 200. Tuje kubereka ikibanza gifite ubuso 300 gikora ku muhanda, kandi ikibanza kiri muri zone. Yes, reka tubereke ubuso bugize iki kibanza naho kigiye kigarukira. Uyu mureba gutya ni umuhanda urimo, cameraman nagerageza ubereke. Kumo metero 4 tuvuye kuri cameraman kugera aha, iki kibanza kiri ukwako. Zirindwi z'amanyarwanda, hari icyangombwa cyaho gikora mitasiyo ako kanya. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri 07888755 kugira ngo tubagezeho imitungo myiza itimukanwa mu karere ka Rubavu. Hamwe na Gisenyi komisiyoneri nimuzatuburana icyitwa mazu, ibibanza byiza kandi kubeyi nziza, ku giciro utasanga ahandi. Ni ukuvuga ngo imari nziza y'amaki mwayisanga muri Gisenyi komisiyoneri. Izindi kampani birashoboka ko zagira iyo mari, ariko twe ni iby'umwihariko, tuba dufite imari twigererayo. Murakoze cyane, mugira ibihe